ndanurusoni nzaho ushakaga bose musangaga mu biro basi ndakubwira mukanya kuri no njye kureza message tuhurire hahandi Sengi sanga wayakurayo ariko mwebwe ariko muzaja mubona umuntu ari kugira ngo adodeshe ingweto azigabira batindi ngamwe ngamwe se nyambinga ngawe aradodeshaga rewe ufite ubushiri uri haraga umva umukira aragabaga gute se uvuga gutayeme kandi ari yawe nge business akari yawe ubwo ngubwo ugiye kugenda ubinshinje ubugurandebye uravuga uti gatogo niwe muntu tuziranye ufite amafaranga wande rero umwana ubwo wayitewe no kantu karaho ngaka kamafuti none utangiye kubinshiraho umuturanyi ubundi byo tubireke ugiraga ari muzini nki ni muzini muzini nayo ngiraga yemwe nta niyo noroye ugiraga hama se ihama urabona umuntu nkanje ya buri hama ntaguzi yaru nubi ngubitisha mabuye hana mu musozi njeshe gusa sisumba shijihama akubundi zamurwa mu firago watureme nateye imbere singi hambiza kirere sigaye mambiza nagakenye umva weho ndana sigisi paka ufite ingi ariko ngawe koko nagukundirike sigisi paka ni biki wundi wa wajira uraterura ndakindu nakimwe wigiriraga urabize nari mfite sheri mu mugi nubwo nasigisi paka yagiraga ingweto nziza agira imyenda myiza irambaraga kabego tugatemberana ngabonana umusore mwiza none singe urabona ndarahinduye do harimo nuturasi noneho do arewe umva rero ibintu byose narabihaze haba ibiryo byiza haba kwambara neza buri nambaraga neza mu mugi ndundebe gucya uko nyumva neza ibintu byose narabihaze ikindi ndambiwe nuko uzaje ngendesha ingweto zanje hasi gusa urikumva kuko nari imenyereye imodoka uzaja urambeka buri gitondo Rufonsi oya naso Rufonsi kuhindu inzira ugasubira inyuma hari ugira hasubitse ndagara wabo urikundesha umutwe uri gutuba nibagirwa nandu cha nubundi nzagutsindira ariko ndagwambona ego aragikubisa ndagari chanje ari cyane gutsi ugomba kumpishira ibanga umushiri wanje ntazabimenye na ba Brenda ntibazabimenye ko no guteye inda okay nkubikibanga hako nange ari kinini naye nshaka ko reka mbyemere ndari kubikira hako nange ari cyo nshaka gusaba kujya undi kubikire uzajyuma amafaranga yindizo y'umwana kame nange na ari Brenda sinzabimubwira nta n'umuntu numwe nzigera mbibwira ariko nawe uzajyumfashuma amafaranga eh uraho neza nekaribu amahoro ni meza nyine hano ufite kibyo kurya dufite urukwavu ifi brochette chips n'ibirayi ibyo mwabo banzo bireke ariko nawe ubona ko ndi kumwe n'ishyari wanjye kandi no tugize hariya no kwavuga ko mufite mwabo mfite nkongo byose ugomba kuvuga ko nabi mufite sibyo ahubwo cyari yovuze iki kindi na brochette brochette bireke ahubwo ibirayi aha zanira ifuriti na kafanta sibyo fresh ibindi yo bireke ibindi no vuga ko ngo birahari vugaho naho bihari sibyo nakibazo zagongoriye umuti mwiza aha ndagufasha Peter singufashe mfashe nibyo se unkira mu bintu byawe ngewe barakubara kunamitse mu kanwa kawe kwanza unuga kine n'izina ryanjye nago nyikitwa Peter bro apana kwa kundi wabonaga nk'inige Babylon umutsige nitwa Govinda ibyo birakureba ngewe se bya Govinda ngewe birandeba kagovenduka rwo nge umva nkubwire utagira ngo nicyagiye urumva ako bro sinakuvunya kabo kubushize none ubu ngubu nemere kukuvuna igufwa ryo munda cyangwa igufwa ryo kukibona ibyo ngibyo nibyo wibwira urumva ubuzima bwanjye buri muri hands against urumva wabyumvishije ndabizi ko wabyumvishije ako sema ninde wakunumye mana reka nkubwire umva Peter ujya kunteranya na Brenda umuturanyi wanjye ngende umukomisiyoneri ibyo ujya kumubwira ngo 2020 ngo wampaye umuntu w'umugabo ujye kugira umuntu wagira ngo niki ako se bro urerebe udasa nk'ideni iyo wirebye ubuntu udasa nk'ideni njewe
Ako mani, buri jeho, mafranga na jeho nguereza ni wishui. Kwanza no nosi nijese nana kuichizo na tukua tuditeri zitukose, ngotukimi gati ngumini. Bro, utazachi na nanje bro. Dore kwanza nino kuneze na public. Dore wabose na wafana bro. Mba ngubgenyo, kuyamye kubuzima bwanjye ibyo bintu byawe ubijane hiri, ubuzima bwanjye ubuveho. Sibyo? Uzikuwa mge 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 musanga basani, kuri stage turi gupafa mingira wano mga china na mazina. Mba mani, jeho ibyo ujumu kumira nao. Kwanza china chiri mbariri mjugi, endu sura kwa producer. Go. Ugende bakuramo amazina yanjye ujya kuvuga ugushiramo gatogo ugashiramo Rufonsina wowe waratwishyuye wowe bro dakina ni gihangano cyanjye umba bari udakina ni gihangano cyanjye okay noneho niba ari gihangano cyawe noneho nzanjye na nkurege noneho mvuga ngo harimo izina ryanjye ni rya Rufonsina noneho mutwishyura amafaranga amamiliyoni n'amamiliyoni muyaduhereza umva nyine nkubwi iki se iki umva irandirimbo nayikoze n'ukuri kw'Imana umva nkubwi umujama wanjye ujya gushiramo gatogo hariya niyo niho umuntu uhera ndakwiyamye ku buzima bwanjye urabyumva neza ngiyese nzi ikintu nchakaho mba nana kwihoreye urumva ndavuza ngira ndirimo nutayikuramo biriya bintu ngiye uzambona aya umva ngubwirega numva iki se turi inshuti nago twapfa ubusa urabizi pirigana nago nge ndumujama wawe urumva ndakwiyamye kende gatogo rero kuno mukarita asanwe muri mudumanika hare bitu ubwo tuzahangana ntare bituzagera nayo Chiri, ni hano, wahabonyi, aliko wehangani, kuliko imana wehangani. Kupera konsanza hano na binu vyose bihali. Urumba, mbaba jengo ngoko nkababa jibinu vyose mambira. Njezine kuchijin kababa zoro kwavu, baka mbira kona ago bihali. Aliko wehangani, sivyo, baby wangu wehangani. Haa, wezi kona goko, nasa wezi. Elega, dego butaha nago nza kujana hano. Butaha nza kujana kujisenyi. Urumva tulie ugenda ariyo ugendi kukureba nje amazi ndayatinya mbe kumucyanga nasashire akoshibe bibintu byani byonjya nyanga ndabyanga urumva umuntu abashaka kutanga kokeya uwo ukigira ngo umuntu atayishenye bas akanga akagusa ndagusabye baby baby mutima kare no, no, we hang on a civil. I'll go and Zaku Jan Evogand. Evogand, no baby. Emoko Zibakumihan. A Kikaragam church in the Chiboro, Chigenda Guki, Kikaraga, Kikaraga. No Shakawago Katirao, Tango no Shakayo Sevaiko, no Mozaku Jan. Kubera Karnak will be hard. I'm so come Gango. I shall come to hands up in Bushanibi. She didn't even know Shakak. I look at her truly, Nabin will be hard. Cyaje isigaye ni bindi bibatuwaye ubu no kwihangana pe wihangane ubutani gisene nge nago ngundi biraye ngundi nyama naribye ubashibazo ubutaha basi we banzo bire bindi bi ubutaha uzari nkoko yose nasukuciwa mu ifata ubundi sha sibase ngo beshe abyange Kwa hundi umusi tulimuruko. Narako za mabalo kugumusi mabuja ya rambu ya msebe. Nuzo njira kunye zoga. Na muse zera ya rambu ya mabuja na achivazo na kuzo njira kuzinyo. Sibyo. Niyo mavu ndi kunye fanta. Hako uwe na alibi. Uwe shiba wange. Biyose na habitanga. Na biyose na habitanga. Nuhu tejire za membe yosa mafalanga yosa. Uungu wa mayo machi. Hako tejire za mayosa. Jisenyi changwa bugani. Na kundi. Kwa Hano mbonye ko nabintu bihari pe sibyo basi ndagukunda sibyo urabizi se ndabizi kamanze ngongere nsirire kakurakara sibyo kakurakara mu rukundo nakurakara mu rukundo nokwishima kandi nyene narakubwiye mari guti nagogomba kurakara urakazo n'ikisi kandi musebe wawe ndahari basi singubini rogaseka na urabizi ko ndi umuhungu wawe cyane Ubuse ko wambwiye ngo nguzazungurira inyama kugira ngo ikibuno cyanjye gikomeze kibyibuhe ubuse ni kinanuka oya sherisha ikibuno cyananuka mu munsi w'umwese sherinde kandi ni mu minsi mishi ariko ikibuno kimeze nka baruni eh uzi ngo ndikukubesha ariko se umva ntabwo ndari imperutse kukubona useka ariko umbwira inguru zishushe buriya mumugi habaga hari imodoka iri mu nzu imodoka iri kwigenza mu nzu ndanumushoferi ifite ngiye nzu yacu kinjira mu imodoka itagira umushoferi ngwiki ikindi cyonyine ukoraga
nukwicara gusa ubundi ikaguteramo kana ikakudumbura ngiri yahijya ukayivaho ndano umushoferi uzi ibintu bibakayo karabaye eh ubwisoso sabazigiyeho njewe njewe rega maze kuba umusirimu yewe we warasirimutse karabaye rwose ndakureba ndakureba ndagomeze ngawe ntabwo wari ufite bwiki bwiki none amazu bwawe wanje rwose ndakwizeye mama urize nikindi nari maze kugira mfite umusheri nari maze wowe ufite sheri bita sheri kigari ufite ni modoka ayiwe mama Rufonsina ndakise jewe turakise karabaye ndembereza umugi wose ndi mu modoka nagamaze maremare wagiraga ngo garimezaga jewe nyine nari ntegereje umunsi mana nje wari ngo umunsi w'inzozi none na uri bahantu bera cyana kibi habe no kugira bigira icyo bikugira mbona wabyoreye ndakubwiye ndi kwimukura ngo ngo sawo Oya shana ina rabona umwanya nuko. Shamve ngo narababaye maze. Kanaje. Nyine waje none ufite ikintu ndeba mu maso. Ngahita mformata ibintu byose nari mfite by'ubwana bubi. Umva. Sha. Agwa kumva ko none ibintu bimeze. Eh, mama ahubwo nawe nza kujana. Yes, anjani kigaruza anjani kigari mukobwa wanjye ndereze neza. Uri umugini yeze mumugi. Ego. Ahubwo njewe biri kungora muri iyi minsi. Biri kungora ibintu byo kugendesha amaguru narimenyere ibintu by'imodoka. Oya rumva. Mba ndi kwiyorosha ndi kwigereranya namwe kandi njewe burandi umusirimu. Oya kandi Rufonsi utazaho munebwe kabanga babakobwa bavaga mu mugi nibongere kwikoza isuka imisozi kabananira kuyizaba Rufonsi nubu ndago ndi wa undokera ubu ndi umusirimu uzishari wanje buriya yaragiye no kumbereza inzu ndongere ko bayanze narayanze warayanze inzu jewe inzu nyara yaragiye kumba mu mugi n'umukina yaragiye kunyeshwa akazu gatonya ndavuga ngo buretse ndashaka inzu nini ibimeze nkazazindi nabonye zibaga wagira ngo zirimezaga zibaga ari ndende ariko nubundi nawe niyabagamo uzikuri gusa umwami kazi wa mu Misiri Cleopatra oya nagaruho gusa cyangwa se maze umwami kazi w'Isaba oya ego kumana yanjye wese nago uri kubireba ah urasa nabike rero mana we nyine iyo turi kumwe mba numva meze nk'umuntu uri mu ijuru ritoya aba byumva nge navuye kwa mama buriya kubera wowe kandi niwe wabigizemo uruhare uri wawe uzinza bagamo imeze gute uragararaga ukayireba ukigira guca ukenda ngo kugwa nka ukenda kugwa ukayireba akaje guca oya wo mura nje ndi kugira ngo ngwereke neza ibintu biraberaga usi kugira agasazi ngakera urashaba ari nguruka nagwa mama turakize turakize yego we nje wewe uko se uzamunzanira ryari ngo busuhuze muhobere none hafi yaruje muri cicaro tubafate tubafate kwa mama Rufonsina na Rufonsina nitwe tuzaba turi hejuru hejuru ya bose jewe ubu ndago ngibonana n'abakobwa bo mu cyaro n'inzoresore oya nduzongere no kubavugisha mama teka teka urashiriza yewe we ngo mana yanje ndago byakamye oya humura ariko se we bite byawo nana kasoda ariko ko nari nanyuye mugisha ko nanyuye ariko kandi najebutse bafite bameze babire bamereza yo ka Pepsi ayo na Pepsi zibina amanya kandi ko najaga ngiye ngo itabune nta kintu kitabamo oya se baraguhe kino nacyo nana nuzo se nago bafite yo kakanoza ka aka kamirinda furute ayo zose ni ziri ama fanta y'ingiri niko babyite Mwese ahubwo mufite Pepsi mufite nani mufite Fiesta Uzanire muzanire Fiesta ngo ni Fiesta yongi barayita muki Fiesta Ako se ibintu byita muri buryo nango duce nanga ibishyano ry'imishake n'amagira se bafite Aya nakibazo ariko kandi ngo nibyo ubuyonjo bw'itawuni. Twaganiriye ahubwo nibagirwa kukubwira. Uyu rero niwe nyine arabyumva neza. Menya namurebye nasheke ariko nariyo ndi bukubaze. Uyu mwana se ko ari icumu wa gacwa. Uyu rero niwe nzazana mu rugo kubereka. Utyonde kafu. Urenda kumuzana? Eh.
Ira cumusa shamuje. Umubonye te? Umwana na amata nzi kandi nkubwire ngo iki. Ayayayaya. Ibyo ni umushaho rero. Sigaho kandi. Uyu se bungu baratera bikatu nishyano. Cyane rwose. Generi. Ah! Ubu se ni wowe gukebeye bibuka nkuterera ndi mwirwariro. Ego menye n'urukoro rumenye n'umwe ufitemo na senyiga ego numvaga ijwi rya urawo. Ndwaye n'icyo na ska senyiga kari karimo. Uyu ni wowe uriya agukebera? Ariko nyamunega ruriteganyirije. Ubu se umwana ungana gutya yahinduka umushaho ate kandi by'ikigali nabyo kari ibindi n'itaho ni ya. Uyu kare muto. Ubu yari Ntabwo ndi muto ariko. Ubu se warize wiga ibyo gukebera abantu uriga siniye urayirangiza? Nize nyiri umwana niyo mpamvu. Yego sha. Itaho rero burya ngo yigisha abana bari batoya abana umwana w'imyaka 12 ngo abavuge indege. Ibyo byiza. Umva nibagiye kukubwira. Mbara undirimbire ya ndirimbo. Akamambe, siko nawe ukabye ndagukorera indirimbo ngo uyumve. None se narayumvishije ariko ndashaka kubyumva. Eh, urashaka kumva ko ari amarangamutima mvamo. Nawe, siko mba nziko ngo uhore uyumva. Oya nyine ndayumva kuyumva ariko nabo ndayumva nyine live. Kandi mbona uzankubita. Uziko ugira amane Brenda, maze kugenda mbimenya ngareka ngo ririmbe. Brenda, oya indukira undebe. Oya ndinda tujyane. Oya wetse kanje nyine Brenda endo fakura bo bakuhenda bakakwikira gahunda ninjye ufite gahunda I surrender to you Brenda Wibare mama kudukunda maze se mugisha kufite kandi kure menye nge ngure banga kwita micyata aya aya eh Ntabwo nakabonye zimari zawe nabwo ariko nibagiye kukubwira naciye ku bantu bakaba muri 12 bimari zicitwa ibi ni ibintu bisanzwe kigaye niko twambara kinyamune kitabo nigira ibyaka nakibazo ariko gasitota unagura abagifwera ubu gitekereza ku reba umukobwa nk'uyu iyo rero ni mukuru wanjye aba ipfiyongiwe nyine umwe nakubwiraga I'm going to go to the house. Maze rero mugisha wibare cyane mama wibare cyane nango giye kukwereka ko ibintu myishimiye je Thomas ngiye weje umugasheshe manuka hanje mu rugo muzankurikire mbahaye inka ndakagura mwereje ko nishimiye urugendo wibare rwose wibare cyane wibare cyane maze ndababaye ariko wagaragaraga neza by the way wari wambaye neza nabi ku by'inshuro nyinshi ariko sha nugera mu rwuzi kumbwira ko wageze amahoro sibyo umuta mereze iyo kasike magiye agana arakubwira nta kibazo mbabare umutware neza kabi uyu niwe byose byanjye umugeze amahoro ndabeshye ndabikora rwose Wa mutwara nabikutazanyira wa mugabo. Be by the way, wakoze kunsura nyine. Umva mubyiri. Maze nugera mu rugo mbabara ndakwinginze. Maze n'umunsize wumve ko mbabaye. Ndababaye cyane nago wabyumva. Uze kumbwira ko ageze. Ngaho. Umuturanyi. Mhm. Do hirya gato y'inzu ntuyemo nyine hari umuturanyi voila
noneho singi hamagara Rufonsina wanje umuturanyi yabaye umuturanyi najye narebewe banze nsigaye nkunda umuturanyi